Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani Kristo Yesu akuzwe. Nshimishijwe n'aka kanya mbonye kugira ngo mbagezeho urugamba twarwanye na Sekibi zishaka kuvanga ibyazo muri sinode. Ngira ngo namwe murudufashe ku mwanzi Sekibi nyine akora amanywa nijoro kandi ntawamenya imigambi ye, uretse ko impuhwe z'Imana nyine zigenda zimushyira hanze, nabyo bikaba ari mu rwego rwo gutsindwa, aho impuhwe z'Imana zikubita umwanzi umuriro akivamo akavuga ibyo yateganyaga gukora byose. Kubyumva biragoye ku bwenge bwa muntu, ariko nta n'igitangaje kirimo. Wenda ushobora kutabyumva kubera kutabimazemo igihe utabikurikiye. Ikibazo utese n'ibiki, hari n'abashobora kubyumva nka teatire abantu baba bahimbye. Wenda buri wese ashobora kubyumva uko abishaka, ariko wenda icyo njya mbwira abantu ni kimwe, nuko mbabwira nti shitani uyirukanye idahari ntacyo byaba bitwaye, nta n'icyaha waba ukoze. Ariko se utayirukanye ihari, nicyo cyaba ari ikibazo. Niyo mpamvu rero mbasaba ngo twese dufate ingamba tuyirwanye, waba wemera ko ihari, waba utekereza ko idahari, ariko uyirwanye, kuko ni nacyo wasezeranye n'Imana muri batisimu cyo kwanga shitani n'ibyayo byose. Iyo umuntu rero yabaye umwanzi uramurwanya. Ngira ngo rero twese duhagurukire rimwe, dusenye imitego yose Sekibi irimo itega muri sinode, kandi tuyisenye izasenyuka, kugira ngo sinode yacu izagende neza iyobowe n'ijuru, shitani idashobora kwivangamo. Niyo mpamvu Kiliziya ihora iduhamagarira nyine gusabira abayobozi ba Kiliziya, kubera yuko iyo umwanzi ateye aba ashaka umukuru. Abayobozi ba Kiliziya rero zibahiga kurusha uko ziduhiga. Ibyo bintu mujye mubimenya. Niyo mpamvu tugomba kubasabira amanywa nijoro, igihe n'imburagihe, niba dushaka ko Kiliziya iba nziza, niba dushaka ko isi yacu itungana. Dusabire abayobozi ba Kiliziya, dusabire sinode, kugira ngo hatazagira ibyemezo bya Sekibi biyivangamo. Numvaga ari icyo ngomba kubabwira. Urugamba twararutangiye kandi tuzi ko Yezu warutangije yarutsinze. Turarwana urwo Yezu yatsinze, kuko Yezu yarazitsinze, nta mutsindo zitegereje. Bitabuje ko turangaye zitabura kutunyura muri humye, ariko kutunyura muri humye ntibivuga ko zatsinze. Icyo tujye tucyumvikanaho. Kutunyura muri humye ntibivuga ko zatsinze, ntibinavuga ko zishobora gutsinda. Ariko umwanzi ashobora kukunyura muri humye akakwangiriza nubwo atatsinda, kuko Yezu we yaratsinze bidasubirwaho. Umutsindo turawufite, turwane nazo, ariko tuzi ko Yezu yazitsinze. Ngo zirimo rero zirarwanira kugira ngo zihindure amategeko ya Kiliziya, zicurikange, zishyiremo ibyazo, bitume twitandukanya n'ijuru. Kuko n'ubundi murimo wazo ni ukudutandukanya n'ijuru. Dusenge rero kandi dutanga n'ibitekerezo byiza, nk'uko duhamagarirwa twese gutanga ibitekerezo muri sinode kuva mu miryango remezo. Nujya no gutanga igitekerezo wibaze, ese kivuye kuri Roho Mutagatifu cyangwa kivuye kuri Sekibi? Ibyo nabyo tubishishoze. N'igihe dusangira ibitekerezo hamwe, tujye tureba niba ibitekerezo dushaka ko bihita koko bivuye kuri Roho Mutagatifu, ntituzemere ko hari ibivuye kuri Sekibi bitambuka. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya akomeza dusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ngo utuye abana bawe bose bazatanga ibitekerezo muri sinode, kugira ngo ubegere ubabwire rya jambo wavuze mu bukwe bw'Ikana, icyo Yezu ababwira mu gikore. Bose bazakora ibyo Yezu ababwirije, uhoye kuzagira ukora ibyo shitani mubwiye, kandi bose bazayoborwe na Roho w'Imana. Udusabire Roho Mutagatifu kugira ngo azatuyobore,
aduhe ubwenge, ubuhanga n'ubushishozi. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugire amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya. Sekiri niyo yasigaye amashitani. Ni muri sinode gusa. Ni muri sinode? Muri sinode hakora iki? Ushaka amategeko azatworohera. Amategeko azaborohera gute? Kugira ngo mureke kuturimbura. Kugira ngo tureke kubarimbura. Ayo mategeko kugira ngo bizatworohere kutuvangira. Bizaborohere kutuvangira? Murimo murakora iki kugira amategeko azaborohere? Ushaka gucurika amategeko yari asanzwe. Ushaka gucurika amategeko yari asanzwe ahari. Ushaka gucurika amategeko yari asanzwe ahari? Muzayacurika gute? Abapadiri bazana abagore nabo batanguye kuba abapadiri. Abapadiri bazana abagore nabo batangire kuba abapadiri. Muzabikora mute kugira ngo bikunde? Tuzaca mu bapadiri n'abibwira Imana tubereke ukungene bagize irungu ryo kubaho bonyine. Tubumvishe ko benshi barimo babivamo kuba binanije kubaho uri wenyine. Mubumvishe cyuko benshi barabivamo kubera binanije kubaho wenyine. Ibindi muzakora n'ibiki? Ibyo nibyo bikuru. Hanyuma bose batangwe kuza bararonka Ukaristiya n'abaciwe amasakaramentu. N'abaciriwe amasakaramentu? Nk'abagize amadivorce n'ibiki. Nabo batangure kubaha Ukaristiya. Nabo batangire kubaha Ukaristiya? Nibatangira kubaha Ukaristiya bigende bite? Azaba ari amahano. Azaba ari amahano. Azaba ari amahano kubera iki? Kubera ntabwo babikwiriye, isezerano yabananiye. Ibindi mwateganyaga gukora muri sinode ni biki? Bikuru n'ibyo. Bikuru n'ibyo? Hanyuma mushaka ko abapadiri bashaka abagore kugira ngo bigende bite? Kugira ngo ducurike ibyo Yezu yavuze, bimwe byo kuvuga ati nimba unkunda uzankurikira wese. Kugira ngo mubicurike? Kugira ngo tubihindure. Hanyuma nimubihindura bizagenda bite? Bizaba ari intango y'andi mahano yose. Bizaba ari intango y'andi mahano yose. Urumva n'abazabyanga bazabatoteza. N'abazabyanga bazabatoteza? Niba batoteza bigende gute? Bazabatoteza gushikaho bibangira ko banabyihanganira babivemo. Bazabatoteza babivemo? Bizaba ari intango y'ayahe mahano? Bamwe nk'abatazazana abagore tuzahita dutanga kuza tuzana ibinyoma y'uko banze kubazana ariko babafatanye n'umuntu. Ibinyoma byinshi bisebya Ekleziya. Hanyuma bamwe bibananire kwihanganira babivemo. Ab'ukuri babihamagariwe bibananire babivemo. Hanyuma usigara atabasaseredoti mufise. Ab'ukuri babihamagariwe babivemo? Tuzahita tubatoteza nibanga kuzana abagore. Tuzahita tubatoteza nibanga kuzana abagore. Hanyuma nimubatoteza bigende gute? Bamwe bizabagora kwihanganira gushika aho babivamo. Niba bivamo? Hanyuma niba bivamo muzaba musigaranye b'abasaseredoti gusa bafite abagore, kandi ntabwo ari uko bikwiye kumera. Kandi abazabatoteza n'abasaseredoti bagenzi babo bamwe
bamwe bazanye abagore ku buryo bizagora kwihangana yari umukristo arimo aramutoteza umukristo we ashobora kuvuga ati uyu ntabwo abizi bizoroha kubona ko bizoroha we kubibona ko ari twebwe mugari umusaseredoti mugenzi we bizamugora kutaja mu mubiri w'umuntu avuga ati ibintu byose azi uyu kubera iki arimo arantoteza hanyuma rero ibice bibagora kwihanganira kubona ari abasaseredoti bagenzi babo barimo barabatoteza hanyuma bite babivamo niba bivamo bigende bite hanyuma muce musigarana b'abasaseredoti gusa bafite abagore nidusigarana abasaseredoti bafite abagore icyo gihe bigende bite aba ari amahano kuko ntabwo ari uko bikwiye kumera abasaseredoti banyu ntibigeze bagira abagore wumva muzaba munyuranyije amategeko abazabyemera tuba tubafiteho ububasha abazabyemera muzaba mubafiteho ububasha muri make uzabyemera akazana umugore ni nk'amasakaramentu yiwe imbere y'Imana azoba yaciwe urumva rero mwebwe ibyo muzakora byose muzaba muri mwombi bikoreshwa n'abantu badafite amasakaramentu urumva nta kamaro bizaba bifite amasakaramentu azaba yaciwe kubera iki ni nk'aho azaba yaciwe otomatike kubera bazaba bakoze amahano bazaba bakoze ibyo mwita ngo isakirirego kandi rero bo riri ku rutara kuko urumva hariya mu masengero nyuma ngo umuntu yemera sinzi nimba umenya amasakaramentu 3 nimba atarane irya gatanu ntabwo ribaho azaba afite isakaramentu rya gatanu rero ntabwo bibaho urumva izaba isakirirego kuki mushaka ko abagore b'abapadiri ni kubera nyine tugira ngo tubinyuranye ni mu binyuranye bizagenda bite hajemo abagore urumva tuzaba turimo turabavangira kuko si uko bikwiye kumera ni mu bavangira bizagenda bite tuzahita tubaha ububasha kuko twe tuzaba turimo turabakoresha muzabagiraho ububasha bumeze bute ibyo byose byapanzwe nande ibyo byose byapanzwe kuva kera ibyo nyuma imona yabipanze ryari igihe mwari mutanguye kumutera igihe mwari mumumereye igihe twari tumumereye nabi mwarigeze kuba mumutera ntabwo atamusi wacu mutamuteye ibintu byose byakorerwa muri ekereziya nawe ry'inkoni za mbere kubera icyo ari we warya inkoni za mbere kuko niwe yateraga katolika niwe wateraga katolika niwe yangaga katolika niwe yanga katolika cyane none ubu mayimuna ari he mayimuna nawe ibyiwe ntakubizi igihe kirekire araciye amezi none se muzabishyira mu bikorwa gute mudafite mayimuna bizahita bitworohera kuyibera mutarimo muradutera ni nkaho umuriro uzaba tuwusutsemo amazi nakubajije ngo muzabishobora gute mudafite mayimuna ibyo babandanya kuko aba yaraduhaye imigambi yo kumwe bizakorwa kandi babandi yarungitse barabikomeza n'aba badahari barabikomeza kuko nabo bari inyungu zabo wumva uwo muriro uzimijwe nabo bazakomeza kubaho nabo bandangije waka uzadutwika twese ahubwo nibo barimo barakorana umwete kurusha nimutabishobora bizagenda bite urumva tutabishobora tuzaba dutsinzwe zamutsinzwe biri mu bya nyuma twizeyemo icyizere biri mu bya nyuma binini twizeyemo icyizere biri mu bya nyuma binini mwizeyemo icyizere icyizere cyo kugira gute cyo kuzimya uwo muriro wamudutwika uwuhe muriro muzazimya wamubatwika muri bimushamo nijoro benshi imbaraga zizagabanuka kubera aho muzikura ntabwo muzaba mukizironka aho tuzikura tutazaba tukizironka ni hehe muri zirya misa mushamo nese icyo gihe misa ntizizaba zaba ariko zizaba zikorwa n'abantu bavangiwe bamwe muzapfuma mwemera kuguma mu rugo ku byo muzi bamwe muzahita mwemera kuguma mu rugo aho kujya kuvangirwa muzahita mwemera kuguma mu rugo uko rero kuguma mu rugo niko bamwe batazongera no kujya kwicuza hari batazongera kujya kwicuza ibicumuro biguma bigwira hanyuma rero bamwe rero
bitangure kuba n'ingeso bamwe batangure no gucika imbaraga rero duce turonka dutangura kwinjirira tubabwire ko atana akamaro nk'uko twagiye tubwira ba Yesu nk'uko twagiye tubwira benshi bagiye kwa Yesu. Abagiye kwa Yesu mwagiye mubwira ngo iki? Abari kwa Yesu nka 90% bagiye bikurikira ama miracle. Namwe muri Gatolika mwatangura kuza murabonekerwa hagati mu misa musimbagurika mubwira ibyo mushaka muziterera hejuru wareba ko icyumweru gikurikira isengero ritaba ryuzuye. Muziki wanyu wamera neza kurushaho ukabera nko kwa Yesu nabo baza bikagera gute? Mugatangura kubesha abantu nabyo birafasha. Muretse kuvuga ibyaroho mugatangura kubabwira iby'umubiri nabyo byabafasha. Nabyo byafasha nde? Byafasha abantu muretse kubabwira ibyo mutabonye ibyaroho mukababwira iby'umubiri ko bagiye kuronka imodoka n'ayandi bahora bifuza nabyo byabafasha. Byabafasha bikagenda bite? Muhita muronka abayoboke benshi. Hanyuma twaronka abayoboke benshi bikagenda bite? Nko kwa Yesu. Kwa Yesu byagenze bite? Kwa Yesu babikurikiriye ambiance. Iyo bibaye ambiance icyo gihe bigenda bite? nta n'ubazi icyange kimutwayeyo hariya. hari n'abapasiteri batabazi icyabatwayeyo wowe kiba kimurashinga ni ikota zaba yambaye kuri icyo cyumweru. Ibindi muteganya gukora muri sinode ni biki? Nibyo ntabyiye. Nibyo birahagije tubishyitseho birahagije. Mubishyitseho birahagije? Bihagije gute? Birahagije kuko reba nkawe ntabwo wasubira kujya kwica mbega umunsi twakubona uretse kujya kwicuza ntabwo wasubira kujya kwicuza ntabwo wasubira kujya guhaswa nabo bose muhora mujyana murajya amatiku nijoro. Aba bapatiri bavuga ngo barabikunda nabo tukababona bafite abagore mbega ibyiza. Ibyiza bimeze bite? Kubabona bose kubona ibintu byose byacuritswe. Na kiliziya ibyo mwemera byose twaba twamaze kubirimbura. Mwamara kubirimbura bikagenda bite? Wamara kubirimbura urumva wa muriro mwahora mudusukamo tukaba turawuzimisha. Mutekereza ko ibyo Yezu yareka bikaba? Ntabwo tubizi ariko turagerageza. Ntabwo tubizi ariko turagerageza. Muragerageza? Mwese ntabwo muzi ko Yezu aba abibona? Ibyo turabizi ubwiza n'ubwo hariho kurwanya umuntu umwe byoroshye kumukombeka akaba yarahindutse. Reba ukungene isi ingana n'abasaseredoti irimo. Reba n'abasenyeri abakaridinare ukuvuga ngo bose ari n'abasanzwe barabihishiye rero bumvise ko hariho ko bishoboka ko bakababikorera hejuru kandi babirongeye n'uruhushya urumva bazasimba. Bazasimba bishimye. Bazasimba bishimye? Bishimiye iki? Bishimiye ko bagiye kuzana abagore kandi badakeneye kwihisha kandi badufate hanyuma n'abo bagore babeho bishimye natwe twishime ibintu bimere neza. Namwe mwishime? Natwe twishime. Mwe muzishimira iki? Muzahita mutanga kubura imbaraga. Muzahita mutanga akironka wa mugabo mwiratira. Tutakironka nde? Wa mugabo mwiratira mwe muhora muronka ku cyumweru. Wowe duhora turonka? Umuhungu wa mwamikazi. Umuhungu wa mwamikazi. Yitwa nde? Uramuzi umwe yabapfira. Yitwa nde? Yezu. Ni Yezu. Kuki uvuga ngo ntituzamuronka azaba yagiye hehe? Abantu bose barimo bamuhamagara bazaba bari mu masakrirego. Hanyuma niba bari mu masakrirego zukwere bizakora mu gatwe icyo tuzi icyo dushoboye tuzaba twabikoze. Ibyo mushoboye muzaba mwabikoze? Nimba azaza ibyo natwe tuzarorera turebe mugatuzarebe ko ahamagarwa n'umuntu ari mu isakrirego akaza. Namuhamagara akaza bizagenda bite? Badutungura nk'uko bizabatungura. Ariko nawe urabizi ko hari ibyo mudashobora. Mugaturagerageza dufite umwete. Mufite umwete? Mu byo mudashobora rero nibyo birimo. Ibyo nibyo ariko dufite umwete mugaho aho dufite icyizere kuko abantu benshi bazafata decision. Decision imeze ite? Muri sinode. Decision yo gukora iki? Y'amategeko mashasha.
ayo yose se ko Yezu agiye kuyarimbura murabigenza gute? twaramaze kubishyira mu bantu. Mwabishyize mu bantu? Twaramaze gutangura ibyo byose, twaramaze gutangura kubishyira mu bantu wereka kugira ngo babyigire nuko tuba twarabibashyizemo. Twarabashyizemo iyo mbuto irimo irakura. Mwabishyize muri bande? tumaze kubanza kubishyira mu bo tuzobikoresha urumva abasaseredoti. ubu bagize abasaseredoti 2 cyangwa 3 baza bakavuga ati twe tubona ntabwo ari umugambi mubi cyane, yabuze n'abakristo 10 bazahita basubiza ubwenge bakabyiyumviraho. tuzabaha n'impamvu bizatuma babivuga. Impamvu muzabaha izatuma babivuga ni iyihe? iyo dushobora kubabwira ati ubuzima bwacu abakristo baza kudusuhuza twicwa n'irungu bahita babagirira impuhwe, ahubwo bagahita babona ibyo bariko baravuga ko ari byo ahubwo bari baratinze. yazabura n'abakristo bazahita babona kubera kamere zabo nziza. yabuze n'abakristo bazahita babona abana babo kubera impuhwe na kamere nziza zabo. ibyo bimwe mu byo twamaze gutangura gukora. Biri mu byo mwamaze gutangira gukora? Mwabitangiye ryari? harashyigikiye kuko burya abantu kugira ngo nabo bafate decision ikomeye ni uko batangiye kumva ko hariho possibilité y'uko byaba. ibyo biratinyura abantu. nk'umuntu yaba yarabyiyumviriye agacagira agatima akamubwira ati aya ni amahano, yumvise ko hari n'abandi batangiye kubyiyumvira ashobora ati kumbe ntabwo ari njye nyine byarimo biraba. Sekibi, imitego yose watega muri sinode ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibitekerezo byawe washyize mu bantu ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Imitima wari warigaruriye ndayikwambuye mu izina rya Yezu Kristo. Imitima wari warigaruriye ndayikwambuye mu izina rya Yezu Kristo. Roho wari warigaruriye ndazikwambuye mu izina rya Yezu Kristo. Imibiri wari warigaruriye ndayikwambuye mu izina rya Yezu Kristo. Ubuzima bw'abantu wari warigaruriye ndabukwambuye mu izina rya Yezu Kristo. Ibitekerezo byawe bashyiragamo ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Umugambi wo kubwira abasaseredoti gushaka ndawushenye mu izina rya Yezu Kristo. Umugambi wo kubwira abasaseredoti gushaka ndawushenye mu izina rya Yezu Kristo. Umugambi wo kugira abagore abapadiri ndawushenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibitekerezo byawe byose byari kuzajya muri sinode ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Amashitani yakwirakwizaga ibyo bitekerezo ndayarimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ayo mashitani nyaciye imitwe mu izina rya Yezu Kristo. Nyaciye amaboko n'amaguru, nyamennye amaso n'amatwi, nyaciye ururimi ndarimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Nyarimbuje umusaraba Yezu Kristo yabambweho, nyarimbuje ikizingo cy'amahwa Yezu Kristo yatamirijwe, nyarimbuje inkoni Yezu Kristo yakubiswe, nyarimbuje ukwemera kwa Kiliziya imwe gatolika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa Kristo ubwe yigarura amennye amaraso ye. Ndakurimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Nyarimbuje amaraso ya Yezu Kristo. Nyarimbuje amaraso ya Yezu Kristo. Nyarimbuje amaraso ya Yezu Kristo. Nyarimbuje amasakaramentu matagatifu. Ndarimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Yose nyaroshye mu nyengamuriro. Yose nyaroshye mu nyengamuriro. Yose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro. Yose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro. Yose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro. Amashitani yakoreraga amayimuna yose ndayatwitse mu izina rya Yezu Kristo. Yose nyaciye amaboko n'amaguru, yose nyamennye amaso n'amatwi. Amategeko mayimuna yashyizeho yose ndayarimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego watega muri Kiliziya ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Amategeko yawe winjizaga muri Kiliziya ndayatwitse mu izina rya Yezu Kristo. Ubuyobe wazanaga muri Kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ryarya mu nyengamuriro. Sekibi, shitani zajyaga muri sinode ziri wazirimbuye. Niyo yasigaye amashitani handi? Abakaridinari. Mu bakaridinari? Hari amashitani akora mu iki? Ayo nyine yotumye papa abisinya. Ayo yotumye papa abisinya. Iyo akora iki ayo mu bakaridinari? Akora ibitandukanye. Ananiza papa. Ananiza papa? Amunaniza ate? Kuko burya amadesiziyo menshi papa afata aba yavuye ku bakaridinari. Ubu rimwe na rimwe iyo birebye bakareba aho bari babona umenya n'ubushishozi ibyo babukeneye. Babona batawukeneye kubera iki? Nibo byegera bya papa. Barabona umenga umwanya wari wose umwe muri bo ushobora no kuba papa. Hanyuma mubakoresha iki?
atari kunaniza gusa papa iyo hageze amadesisiyo bo turabizera cyane kuko amategeko yose nibo bazatuma papa yasinya bagendaho cyane abakardinali mubagendaho cyane imitego mwategaga abakaridinali ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga abakaridinali ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo amashitani yagendaga ku bakaridinali ndayarimbuye mu izina rya Yesu Kristo imitwe yayo ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo amaboko n'amaguru yayo ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo amaso n'amatwi yayo ndamennye mu izina rya Yesu Kristo indimi zayo ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwayo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwayo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibikorwa byayo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo ibikoresho byayo ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo ibitekerezo byayo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo gahunda zayo ndazishenye mu izina rya Yesu Kristo ibihango yabakoreshaga ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo ibihango yakoreye mu miryango yabo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo ibihango yakoreye mu bisekuru byabo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo amasezerano yabakoreshaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo amasezerano yagiranye n'imiryango yabo ndayashenye mu izina rya ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo amasezerano yajyanye n'ibisekuru byabo ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo tevye munyangamuriro ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo urimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukaristiya urimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukaristiya urimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukaristiya urimbuje ukwemera kwa Kiliziya imwe gatolika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa Kristo ubwe yamennye amaraso ye inkota ya marayika Mikayeli nigushwanyaguze inkota z'ingabo zo mu ijuru nizikurimbure amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakurimbure imyambi y'ingabo zo mu ijuru nikurimbure inkota z'abamarayika barinda Vatikani nizigushwanyaguze inkota z'abamarayika barinda Vatikani nizigushwanyaguze inkota z'abamarayika barinda Vatikani nizigushwanyaguze ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo tevye munyangamuriro